Radio mwe munsi turi kuwa kane tariki makumyabiri n'enye z'ukwezi kwa munani umwaka wa 2024. Tukaba twinjiye mu studio za radio mwe tugira ngo tuganire ku mukutano cy'ibita mukutano cyangwa uguhura kwa Kagame n'urubyiruko byo bita Youth Connect aho yaciye agahigo akabwira urubyiruko rwose ko ibintu byo kuraguza bagomba kubicika batagomba no kubyemera ariko none ugaca avuga ko ngo agiye guca kibeho abantu bajya gusengera kibeho ngo agiye kubica ese intambara muza biva intambara irava kuri Kizito Mihigo narababwiye nti ese ubishe Kizito afite amahoro Kagamesha Kizito ariko kuba yamwica nta mahoro afite tumaze iminsi tubona abantu hari abantu abo twita ngo ni abantu bamaze iminsi babwiriza ibintu cyangwa bamaze iminsi bafite ubuntu by'ubuhanuzi birimo kwerekana ko ingoma ya Goliyati igeze ku mwisho ko ingoma ya Kagame igeze ku mwisho ko kandi ibyo yakoreye rubanda bizamugiraho ingaruka we n'umuryango we ibyo bintu arimo arabitinya cyane arimo aratinya abapfumu arimo aratinya abahanuzi kandi mu bamwerekeye mu biba ariko byose arabyirengagiza arimo ateza intambara zaho zizagarukira izi ntambara zo muri Congo bamwinyiza ngo ave muri Congo akakuvayo bizarangira hehe Kagame ushaka guca kibeho iriya kibeho barabonekewe turabizi imbere intambara gakeye taratera Kagame taratera ikibeho abakobwa barabonekewe berekana ko igisabo kigiye kuzaterwa hewe kikameneka kwarabibonye Kagame nyirizina yahanuye indege irimo abaperezida babiri n'abayetamajoro bose n'abaminisitiri bose ibyakurikiyeho twarabibonye ni jenoside ariko akomeje guterwa ubwoba n'igitutu cy'abahanuzi cy'abapfumu cy'abantu bose barimo kumubwiza ukuri kwamubwiye inama ariko ntiyatwumvise twamubwiye tuti wavuganye n'abanyarwanda ku nyungu zabo wabyaye n'abuzukuru bawe ko wowe tubizi kuri ikivume kandi wikunda ariko ibyo byose ntabwo yigeze abyumva icyaje gutungwa nayo uno munsi rwose muri Youth Connect ati ngiye guca kibeho ntakongera gusengera kibeho ya minsi itatu bajyaga bagira buri kwezi ntizongera kubaho icyo bishatse kuvuga nta kindi ni ubuhanuzi bugumya buza buri munsi kandi bwiyumvikana igwa ry'ubutegetsi bwa mwene Rwabujindiri mwene Rutagambwa wanze kumvira nyina wanze kumvira abahanuzi waje kumvira abihaye Imana wanze kumvira abajyanama bose agahitamo inzira y'ubwiyahuzi ubwicanyi ubugome mu nyangire nibyo yahisemo ibyo turimo turareba rero banyarwanda banyarwandakazi Kagame ngo agiye guca kibeho harya ni muntu ki reko turabizi ko inkotanyi ngo zarasiye Imana umuvumba niko bajyaga babyita ariko ibintu ashaka kwinjiramo ntabwo abizi Kagame ashobora kuba atazi ikibeho icyo ari cyo kibeho ni iki kuri Kiliziya Gatolika nibyo yishe abasenyeri batanu bahambye ahantu hamwe mu mva imwe mu mugenzo wa Kiliziya Gatolika bavuga ko abasenyeri iyo umusenyeri apfuye ahambwa muri Kiliziya yiwe muri diyosezi yiwe yayoboraga ariko dufite abasenyeri batanu bahambwa ahantu hamwe n'umwana w'umuhungu wa Esperance Mukashema na Sisi Variste aribo bita Gasheja bahambwe hamwe ibyo birimo biramukomanga ngo agiye guca kibeho ariko ibi byose ni ingaruka kwica Kizito Kizito na Kiliziya Gatolika aho bihurira n'ubu ni byose urimo kubona by'ubuhanuzi urimo kumanuka buri munsi byerekana ko Kagame n'umuryango we n'abana be bagiye guhura n'ibibazo bikomeye cyane kubera intambara arimo ateza n'akaga arimo ateza ku banyarwanda ariko banyarwanda ni iki mubona bimeze bite mufite ikihe kibazo mutabona byaratangiye muca Kiliziya Gatolika umutwe mwica abasenyeri batanu n'umwana Sheja nyuma yaho ngo mwe mubanye neza n'abasilamu uko byaje kugenda murakuzi bigeze hehe mubagejeje hehe ba imamu mwararasa za Kimironko za hehe hose nyuma yaho mukurikizaho abaprotestanti aribo Kagame ngo asengeramo
aho mubagejeje murahaze none ngo nakibeho kubera ko haragurirwa byinshi habonekerwa byinshi yamubonekerwa menshi kandi bajya bibesha bara mbere y'intambara gake wari umukobwa ubungubu ntiyakwa biburayi niwe wabonekiwe bwa nyuma yavuze ko igisabo kigiye guterwa ibuye kandi kikameneka twarabibonye Kagame yarashe indege igwamo bose na perezida w'u Burundi none atangiye kugira ubwoba bwa kibeho kuko kibeho ibyo bahavugiye biraba ukwemera kwa kibeho ibihavugiwe amabonekerwa ahabera biraba kandi birasohora nibwo batangiye kugira yabwiye urubyiruko ngo rwirinde kuraguza ngo indagu ngo ntabwo zivuga ukuri kandi mu bantu baraguza niwe wa mbere kibeho ngo ntago yemera ariko mu by'ukuri wayanga utaye wayemera utaye wayanga wayemera Kizito Mihigo wishe afite connection na Kibeho iriya mubona Kizito n'uhari Kibeho Kizito afite connection na Kiliziya Gatulika Kizito afitanye isano n'umuhamagaro utangiye gukomanga mu birenge bya Kagame wishe Kizito ariko aka kanya uracyaganira n'umuntu bita Kizito munaziranye waramwishe hano ugiye gufunga naho yabatirijwe naho papa wiwe yasengeraga ayoboye korari naho mama wiwe yasengeraga urashaka gusenya ibijyanye na Kizito byose banyarwanda banyarwandakazi ntabwo Kagame agiye guhagarika Kibeho ahubwo agiye guhagarika icyo twita isano Kizito afitanye na Kibeho Kizito yavukiye Kibeho Kizito se yari umuntu ukomeye hari Kibeho mama wiwe bakomeye Kibeho ari abantu bakomeye muri korali Kibeho Kagame arimo aragwana n'ubuhanuzi buva Kibeho kandi bwerekana ko Kagame ibyo yakoze byose bizamugaruka abahanuzi bose mu madini yose barimo barabyerekana nawe ubwe ngira ngo yahamagaye abapfumu bavana muri West Africa bamwereka ko the game is over ariko ubwoba bafite ni imyemerere iva Kibeho iva mu Bukristo aho twemera ko uwicishijwe inkota azicishwa inkota Kagame byakoze arabizi abakomunisti bamanukanye barwiyemo ba bunyanyezi bande bose aritura indege 94 arahanura abaperezida bana byose ararindwa nyuma yaho ibyakurikiyeho byose abantu barabizi atangiye gutinya ubuhanuzi butangiye kuza manywa nijoro aho hari abamubwira bati njyewe niyo wanyica n'ubundi ndi umurambo w'imbaragasa imbaragasa wishe is no deal nta kibazo birimo bikwerekana Kagame rero ntacyo yabahishe yabwira urubyiruko ati mwirinde kuraguza no kugira gute baririnda abapfumu mwirinde ikibeho kubera icyo twita ibonekerwa n'ubuhanuzi buhabera n'abahanuzi amaze iminsi bamubwira ko Kagame niba atagivinze apu ibi byose arimo akaba barimo ashyira mu Banyarwanda akaba arimo ashyira mu karere ingaruka azazibona we n'umuryango we n'abuzukuru nibyo atangiye gutinya ngo agiye gufunga Kibeho wa mbere n'abagaza bigerageje na Kiliziya Gatulika n'ibyo byose Kagame yishe abasenyeri batanu abaherekeza umwana w'umuhungu Sheja wa Esperance nyakwigendera Esperance Mukashema Sheja ahambanye n'abasenyeri batanu bahambanywe muri kiliziya imwe mwabo basenyeri batatu ni abatutsi akwerwarira njyewe naje kurokora abatutsi baratwicaga bagira gute anyuriye mu gifobagane ibingira bishe abasenyeri batanu kandi batatu muri bo bari abatutsi harimo n'umuhungu akana umuhungu umwana w'imyaka 6 Sheja umuhungu wa Esperance Mukashema umugore wa Sise Evariste bose ubu ni ba nyakwigendera Sise Evariste yahoze afite imprimori Sieva ndumva muyibuka nayo kandi yatwawe na Kagame n'agatsiko mu kubaza no guhunga kandi ngo bari abatutsi bacika cumi bikwereka ko mu by'ukuri Kagame ntabwo yazanywe no gukiza Abatutsi yaje no gutwara n'ibyabo ko twarabibonye yishe Rwigara
baruganda yishe Rwigara afunga umugore n'abana yishe Rwigara amugerekaho umushuti we rwa bukambi kibugu ba bose bazize imitungo kandi bagize uruhare rukomeye mu gufasha Kagame kugira ngo afate ubutegetsi. Ibi byose bitwereka ko mu by'ukuri Kagame mu minsi ye ya nyuma ibi byose byarahanuwe biranerekanwa cyane. Ati noneho aho bigeze intambara y'amasasu yo ndabona nyitsinzwe, ariko noneho ikintu bita ubuhanuzi basigaye bantinyuka. Abantu barambwira ngo njye ndabivuze ngo we Kagame n'abana n'abo babyeyi n'abuzukuru mugiye kwicwa nk'uko abandi bishwe kubera ubugome mufite kandi mwihariye. Ati noneho ngiye gufunga kibeho. Kagame, ibi ni ibimenyetso by'uko ubutegetsi bwawe, agatsiko kawe, mafia yawe kari ku ndundu. Ugenda witinya kibeho, witinya Kizito. Kibeho bivuga Kizito. Kizito yabatirijwe hari kibeho kandi waramwije. Papa wa Kizito na mama wa Kizito baririmbaga muri korali kibeho, abo bose barapfuye bazize intambara bateje. Rutamanura indege ya Habyarimana mwari mwumvikanye ko mugiye kugabana ubutegetsi 50 kuri 50 abagifite ababyeyi n'abo bakiriho, ariko utangiye kurwana n'umuzimu wa Kizito Mihigo kandi urimo Imana. Iriya kibeho ugiye gufunga ntabwo ari kibeho ugiye gufunga, ahubwo ufite ikibazo cya Kizito, ufite ikibazo cy'inkomoko ya Kizito, ufite ikibazo cy'umuryango wa Kizito wahari kibeho. Kandi ibihanuriwe byose birasohora, ukwemera kwaho kurasohora. Kagame atangiye kwibona yamana wigeze kuvuga ngo hari abantu bajya baza ngo bakakubwira ngo bagufitiye ubuhanuzi Imana yabatumyeho ngo Imana izikwibwirire. Wishe umuhanuzi Kizito w'ikibeho, none utangiye kurwana na kibeho. Nicyo bivuga. Ibi abanyarwanda bimenye ko urimo urarwana iminsi ya nyuma. Ntushobora gufunga kibeho. Ibyo havugiwe byose byarasohoye, kandi n'ibyakuvuzweho bizasohora. Ntawe urabihungira, ntawe uzabihungira. Ariko wabonye umwanya, ubona umwana nka Kizito, ubona umwana nka Kizito wari muri ligne directive wifuzaga z'umwe n'ubwiyunge, yirengagiza ababyeyi yapfushije hejuru yawe uhanura indege, yirengagiza abavandimwe yapfushije hari ikibeho hejuru yawe wanga 50 kuri 50 na Habyarimana ngo umugabane twese tuba tugifite abavandimwe, wowe uhitamo guteza irya ntambara yavuyemo jenoside bagizemo n'uruhare, none ugiye gufunga kibeho. Kibeho ugiye gufunga rero ni Kizito, ntawe uzayifungira, kuko Kizito ari mu mitima y'abanyarwanda. Kibeho barayigendana, ntawe uzabahungira. Kagame nabo muri kumwe namambariwa tubikubwire banyarwanda, banyarwandakazi, ntabwo ari kibi arimo gufunga, arimo ararwana na marayika mutagatifu Kizito Mihigo. Narababwiye ngo banyarwanda, banyarwandakazi, kuva Kagame yicwa Kizito, yica Kizito afite amahoro? Ntayo. Ange Kagame afite amahoro se? Ntayo. Nyiramongi afite amahoro? Ntayo. Ibi byose rero mubona ngo agiye gufunga kibeho, arimo ararwana n'umuzimu wa mutagatifu Kizito Mihigo. Narababwiye ngo ukora ikibi kiyagusaba imbere, ukora icyiza abana yo kazagisoma. Kagame rero arimo ararwana na Kizito Mihigo. Iriya kibi bagishaka gufunga, papa wa Kizito Mihigo, mama Kizito Mihigo barimbaga muri korali hariya, niho yabatirijwe, niho yavukiye. Kizito kandi yarishwe ariko aracyari muzima, kuko Kagame agifite intambara azarwana, kuko ntazabikira. Yishe umutagatifu n'inshuti ya rubanda, bikaba bigaragara ko mu by'ukuri bitazamukundira na gakeya cyane. Tukaba twibaza tuti ese mu by'ukuri abikora yumvaga ari insinzi? No, ntiyamwumvise. Kizito yifujije ubumwe n'ubwiyunge, undi ahitamo kumwica. Ariko mw'iyi mezi atandatu ashize hari intambara nyinshi zirimo kuba, nyinshi zirimo kuba. Turimo turabona abantu b'abahanuzi barimo guhanurira Kagame na famiye. Nibwo bwo bafite yari muri Youth Connect
ngo ubuhanuzi ngo abapfumu niyo muntu upfumu za bwa mbere ngo bigaragara ko abapfumu batamuhaye intsinzi ko agomba kugenda nk'imwe bahaye Habyarimana noneho ngo nacyo wagiye kuyifunga kubera ukwemera guhare wishe Kizito ariko ugiye gufunga Kibeho ariko Kizito ntoya yavukiye niho yabatirijwe papa na mama wiwe barabaririmbye muri korali hari ikibi bavuga kandi byahanuruye byose byarasohoye Kagame ntawe uzabihungira uretse kuba uri mu minsi ya nyuma yo kuba wakwicuza ibyaha wakoze wishe umutagatifu wakagombye kuba umugisha mu muryango wawe uyu munsi wanone ntawe uzabihungira ugiye gufunga Kibeho muri Youth Connect wabivuze ariko ikigaragara cyo ufite ubwoba umuntu atinya ukuri uratinya abahanuzi nawe wapfumu witabaje nta ntsinzi baguhaye ntagare wowe riga icyo waje muri ibi byose ubwo mera sisiteme muri mu minsi ya nyuma mu ntambara za nyuma mwahawe umwanya wo gutekereza mwahawe igihe cyo kwisubiraho ariko ngo mwigize amashitani y'amahembe ariko ibi byose ikimenyetso cya nyuma ngo ujye gufunga Kibeho go ahead Kagame na sisiteme okay mufunge Kibeho turebe ntayo mufunga Kibeho yadubyariye papa wa Kizito mama wa Kizito bari abakristu bakomeye Kibeho havukira umwana Kizito atubera umugisha urangije uramwica ikizakurikiraho hari ibyo uzabazwa kandi ubuzima bwa Kizito buzabakurikirana abo bose bamukujijeho intoki bihereye kuri wowe Kagame n'umuryango wabo ni mu by'ukuri nabibonye nakurikirana ikiganiro nyine Kagame yagiriye yagize muri Youth Connect ashaka kumvisha urubyiruko ko utagomba kumva ku bintu by'abapfumu ibintu by'ubuhanuzi birimo bitangwa ko Kagame n'umuryango bagiye guhura n'ibintu bikomeye kubera ibi byago bakuriye abanyarwanda ariko mu by'ukuri warabizi neza ko ntabwo Kizito azaguha amahoro wowe n'umuryango we n'abantu bawe n'inshuti zawe abantu bose bagize uruhare mu rupfu rwa Kizito n'abandi banyarwanda reba inyuma yanjye Kagame yanjye mfite Umusizi Bahati mfite Karasira mfite Damange mfite umuntu bita Mushayidi uramuzi neza Sasabagina nawe bamureka iyo utabishaka ni intwari kandi waramubonye ko atari igifubagane nka bya bifubagane byo bajenerali ufite ufite hariya umuntu bita Tom Ryabagamba guhaye ubuzima bwe bwose ariko icyo wamuhembye wamugororeye kufungirwa ikuzimu dufite umuntu nka Jenerali Rusagara nawe wamuhembye gufungira ikuzimu dufite intwari bita Cyuma wavugiye abanyarwanda aho mwe mumusenyera abantu ba Kangondo ya mbere n'iya kabiri kugira ngo umugore wawe extending ibikorwa bya Green Hills yaravuze ariko ibyo mumukorera munamukona hariya muri mageragere Imana izabibishyuza dufite abantu nk'abatebo abo bose bavugiye rubanda dufite abanyamakuru benshi cyane bafunzwe bazira ibyo byose ariko tukavuga ngo ibimenyetso bya nyuma bigaragara ko Kagame wowe Kagame n'umuryango we na FPR gufunga Kibeho ni ikimenyetso cya nyuma cy'uko ubutegetsi bwawe uri ku iherezo urimo kubyemera ariko fide uzafunga Kibeho amasengesho ya Kibeho uzamenye ko ari ryo herezo ryawe kandi naryo tangiriro ryo kuzahamba bari abasenyeri batanu bahambwe mu cyobo kimwe bitandukanye n'imigenzo ya kiliziya gatolika kandi bahambanye n'umwana w'imyaka itandatu Cher wa Esperance Mukashemana n'umugabo we uzi ko byagenze banyarwanda abanyarwandakazi duhora tubabwira ko ibintu bikomeye cyane kandi nababwiye ngo ingoma y'igitugu buriya kuvaho iva nk'ubufindo kandi yivanaho kandi nababwiye ngo burya ntihazagire ukubeshya imbuto ku giti iyo hageze zimaze gushya ntabwo hakenera umuyaga cyangwa kuzunguza igiti zo zonyine zirigwisha murimo murayibona Kagame ati ngiye gufunga Kibeho
nyuma y'imyaka 20 30 yishe 29 yishe abasenyeri batanu bahambwe ahantu hamwe n'umwana Sheja. Iyi byose ni inkomanga abo basenyeri yabongeyeho mutagatifu Kizito, ariko ibi byose Kizito burya representa abandi benshi cyane bishwe kandi bazira imyumvire yabo. Ibi byose bikwereka ko rero ingoma ya mwene Rutagambwa Rwabujinzi rwanze kurya ntiruhage, igihe kigeze kandi agiye agomba kuzishyura ibyo yakoze, agomba kuzishyura inka Nyangara. Ibi byose kandi turimo turabibona, ariko tukabibona mukabona akoze kuri Kibeho, muzamenye ko arimo arwana na mutagatifu Kizito Mihigo. Bakunzi ba radiyo umwe, menanze kurara ntagize tuvugaho kuri iki kintu cya Paul Kagame gufunga Kibeho. Mubishyire mu mutwe, Kagame arimo ararwana na Kizito Mihigo. Ku Kizito Mihigo na Kibeho ni kashe itagivaho, ni kashe y'icyuma, ni kashe y'umuriro, kubera ko iriya Kibeho mubona papa wiwe na mama wiwe baririmbaga muri kurara y'Kibeho. Uriya mwana we yabatirijwe Kizito niho yakuriye. Ibi byose ubona rero Kagame agiye gukora, arimo aragwana na mutagatifu Kizito Mihigo. Naravuze ngo buri wese wamukurijeho urutoki, buri wese wamugambaniye, amahoro azagira kandi bizagira ingaruka kuri buri wese wagize uruhare mu mpfu rwa Kizito Mihigo n'abandi bose mwamubona hariya. Kizito ahagarariye abandi bose kuko ni mutagatifu. Kuko usanzwe rero mwe kumwe nanjye François mutuye mu ngo, ibi byose tuba tubigaho kugira ngo bijye on record ejo n'ejo bundi, atazagira ibifubagane bigire uko bitranslatinga cyangwa bisobanura ibintu ukundi, ariko ibi byose ni ibimenyetso byigwa cyangwa byo kugwa cyangwa byo guhanuka kw'ingoma ya Paul Kagame mwene Rutagambwa. Ariko nkavuga ngo ikibazo gifitwe n'ibifubagane, intore ntoramuguramahegi ngo ziri inyuma yiwe mu gihe undi barimo kurwana kugira ngo atagwa. Ibyo tuzabireba kandi mwe mwese muri mu myanya ifata ibyemezo, mwe mwese muri inyuma mushyigikira iriya ngoma, tubabwire ngo hari urubanza nyuma y'ibi byose. Nkunda kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR n'intore ntoraguramahegi dufitanye urubanza. Murakoze cyane.